Muraho neza abantu mwese mukurikira ibiganiro byanjye kuri Clara TV Show ndabasuhuje nkomeze kubifuriza amahoro y'Imana n'imigisha bibabeho turi mu bihe byo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane uyu munsi nifuje ko kino cyumweru nakimara ndi kuganira n'abantu bafite ubuhamya ariko uyu munsi nari mfite ntabwo byankundiye murabona ko narwaye amaso umva amereye nabi cyane sinanaryamye mwabonye video maze iminsi nshiraho ntabwo nyine ndi kubasha gukora ubu ni nabwo mvuye kwa muganga kuko ubushize ejo nagiye kwa muganga nsanga bafunze nyine kwa ko muri iyi minsi urumva nimugoroba babe bafunze kare so rero n'umugabo wanjye wayanyanduje nanjye mitanyarwanda n'undi mitanyamurusha ubusanzwe nsanzwe ndwara amaso ariko ubu noneho byo byabaye too much kambe nkubisemo turi neti twanjye haramutse hari ufite ubuhamya ashobora kumbwira tukavuga akaza ariko muri iyi minsi ntabwo byankundira keretse ari inyuma kubera ko n'ubundi kiba ari icyumweru cy'iminsi irindwi nyine ariko kiba ari icyumweru tumara ni icyumweru gitangira icyunamo ariko ubundi minsi yose icyarimwe ni iminsi ijana hanyuma muri iki gihe cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi ndakomeza kwihanganisha ababyeyi babuze abana babo ndakomeza kwihanganisha abantu muri rusange ababuze abagabo abapfakazi kubera Jenoside hari ababaye imfubyi kubera Jenoside hari abanduye indwara cyane cyane agakoko gatera sida kubera Jenoside kubera ko hari abo bafataga ku ngufu Imana ikomeze kuborohereza abakiriho kandi abatariho nabo ikivi cyanyu tuzakomeza kucyusa reka nkomeze kwihanganisha abantu b'umuryango wanjye muri ibi bihe batorohewe by'umwihariko sister wanjye uri muri Belgique nawe akomeze kwihangana cyane kubwo kubura abavandimwe na papa we n'abandi bantu bose ibi bihe turimo hari abantu bajya bakunda kugaragaza ko ubona ko bagifite ingengabitekerezo haba mu buryo bw'amagambo haba mu buryo bw'ibikorwa hari uburyo umuntu atamera nk'uri kubyerura neza ariko ukabona uburyo ari gutoteza nk'umuntu uburyo ari kubwira nk'umuntu ugasanga niho hantu abaganisha ariko natwe tugomba gukomera abantu muri rusange bagizweho n'izo ngaruka ikindi ntabwo dukwiye kubihorera niba ubona umuntu yaguhohoteye niba ubona umuntu yakwibukije amateka atari meza birakwiye ko ugomba kwegera ubuyobozi bukwegereye ukishinganisha kubera ko tujya tubibona kenshi ubu ntabwo ndatangira kubyumva imana inabiturinde ariko tujya tubibona kenshi tukaba tuzi ngo perezida wacu barahanwe ubuyobozi bwacu ni bwiza ariko ujya kubona ukabona abantu hari abongeye gukora ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga umuntu yishe nk'inka y'umuntu umwe ajya mubyumva ubwo bivuze ngo iyo umuntu akwiciye inka kandi inka ni ubusobanuro bwiza mu kinyarwanda mu muco wacu bivuze ko nawe ubwo ari wowe yabuze yakabaye akwica imana rero ikomeze kubaba hafi abantu mwese n'abanyarwanda muri rusange bagizweho nyine izo ngaruka hanyuma mbere na mbere reka nshimire perezida wa repubulika wacu Paul Kagame ejo yavuze amagambo meza cyane buriya nararebye nsanga iyo sinzi imana yadutoranyirije umuyobozi mwiza kuko iyo tutamugira sinibaza ko hari undi ntabwo mbizi ubwo nyine imana niwe yabonye ko yagombaga kuyobora iki gihugu cyacu kikongera kigasubirana umucyo
kurushaho ahubwo na mbere ko turi mu bihugu bifite umutekano, turi mu gihugu ebana gifite umudendezo, turi mu gihugu kitari kinini ariko umva tutaburira amahoro. Mu gihe usanga abandi bafite ibihugu binini cyane ariko ugasanga babuze ubuhumekero, babuze ubwinyagamburiro. Hanyuma rero reka dushimire cyane njye n'umuryango wanjye by'umwihariko n'abantu mwese mukunda Perezida wacu Paul Kagame, kubera ko twaje kuradusanga. Hari n'abantu batajya bamuvuga neza, bamuvuga nabi ariko ntago icyo nzi cyo hari ukuntu umuntu avuga umuntu nabi ariko yirengagije ko nawe ibyo abona abizi neza ko hari ibintu byinshi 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 Perezida wacu akora. Yaba atari we ntago tuba turi hano, yaba atari we birashoboka ko ntari kuba ndi no muri iki gihugu, birashoboka ko twari kuba tukiri mu kindi gihugu, kubera ko njye ababyeyi banjye nzagira igihe mbazane babibaganirizeho. Numva nabo mbazanye hano nabanduza no maso, ariko bo batangira guhunga bahunze muri 59, urumva nabo bari bakiri batoya. Urumva rero icyo gihe ntago byo yari jenoside, ariko bari barimo birukana abatutsi, barimo birukana abatutsi. Kuko papa wanjye inkomoko ye ni Butare, mama wanjye inkomoko ye nyine ni Cyangugu. So rero urumva barahunze bajya mu Burundi, mama wanjye yanahungiye no muri Tanzania, na papa ndibaza nawe yarahahungiye. Urumva rero bagiye bahungira aho hantu hose, ariko ahantu babaye cyane ni Burundi. Ni Burundi niho babaye cyane, ari naho njye navukiye Burundi. Ubwo rero twaje kuza inaha mu Rwanda ndi umwana nkambakamba, kubera ko nubwo navukiye Burundi njya mpunda kubibabwira ko ntaho nzi. Nago rero ntago ariho navuye, ntago sinari nangiye kuvuga nubwo ariho navukiye, ariko ntago mpazi njya nkunda kubibabwira. Hari ukuntu nyine umuntu aba ari kuvuga agatekereza nk'ibintu byinshi, hari ibintu byabaye mu gihugu cyacu. Nibaza ko buri muntu wese utekereza neza ufite ubwenge buzima atakabaye yirengagiza ibi bintu byabaye, iyicarubozo ryabaye, aho wasangaga umubyeyi atwite ugasanga umuntu amujombye mu nda, ugasanga abana babashize mu masekuru, ibintu nyine biteye ubwoba, biteye sinzi ukuntu nabivuga. Imana imfashe, sinshaka kurira kubera ko ni byiza ko abantu abacu babona ko dukomeye, twashibutse, turiho pembamo. Nabo nkomeze kubihanganisha ARG nakuriyemo, niga muri secondaire nkomeje nayo kubihanganisha abantu bose barimo. Ubundi turasuhuzanye, dusuhuzanyije turabwirana ngo imfura muriho. Iyo umuntu agushuje nyine tumubwira ngo turiho kandi neza. So rero iyo nsuhuzanyo ivuze iki mu muryango wacu wa ARG? Umuryango wacu ARG rero iryo jambo rivuze ko uriho kandi neza. Niba utariho neza, niba umeze nabi, niba ufite ikibazo runaka, ntago utinya kubwira mugenzi wawe, ntago natinya kubwira uba ari pere wanjye, warihoze ari pere wanjye, ko mfite ikibazo runaka. Ntago natinya kubwira muri iyo groupe, ushobora kutabivuga muri rusange cyane, ariko niba wanabivuga muri rusange nta kibazo, kuko tuba turi abavandimwe. Ushobora kujya inbox ukamubwira ati ntago bimeze neza gutya na gutya. Kirazira rero ko waba uri muri groupe yacu ngo usuhuzanye ngo uriho kandi neza ufite ikibazo. Rero banyarwanda, banyarwandakazi, ibi bihe turimo birakomeye, ariko biba bikwiye gukomeza kutwigisha isomo ryo kubona ko umuntu ari nk'undi. Urumva nta muntu wigeze ahitamo kuvuka uko, ntago twigeze duhitamo kuvuka ngo uvuke ngo uri umututsi, abandi ngo uvuke ngo ari abahutu, abandi bavuke ngo ari abatwa. Ibyo bintu byari imvugo nyine za kera, buri muntu
nyine icyo gihe abazungu baza gutera amacakubiri no kwanganisha abantu, ari nabwo nyine wasangaga abantu batangira kureba ku mazuru, ugasanga abantu batangiye kurebera ku ndeshyo, abantu batangiye. Ariko mu by'ukuri ntago byari bikwiye, ntago byari bikwiye, ariko nabyo bikwiye kutwigisha isomo. Ikintu cyose kiba mu buzima gikwiye kutwigisha isomo. Hanyuma kuri ubu ngubu ikintu nabwira abantu, dukwiye guharanira iterambere kuruta kureba umuntu ngo ukimureba umubonemo ubwoko runaka. Ntabwo twakwirengagiza ko hari abantu baba bakibigira, ariko ushobora kwimajina umuntu cyangwa se ukibwira ngo hari n'abantu benshi nyine bumva bakibigira mu mafamiye iki, ugasanga abantu tuvuge n'urugero abana bakundanye, ugasanga ariko ababyeyi bari kubizanamo nyine ibyo bintu, biracyahari ntabwo twabyirengagiza, hari abantu baba bakibifite babikoreye kuri sisiteme ariko biba bigihari. Ugasanga wenda niba umuhungu yarakuze umukobwa wa kanaka, ugasanga umukobwa wenda famiye yo ku muhungu iramwanze cyangwa se famiye yo ku mukobwa iramwanze, kandi ugasanga mu by'ukuri nta kindi kintu babangiye, igihari ni uko akwangiye ko nyine wahoze nyine uri uwo nguwo we akifitemo ko utari umunyarwanda ahubwo uri uwo nguwo. Bikwiye gucika rero, bikwiye gucika. Ni nayo mpamvu habaho kino gihe cyo kwibuka abacu bazize Jenoside. Ikindi, niba ubana n'umuntu wimukomeretsa, wabanye n'icyo gikomere, ukifite icyo gikomere, ubu ntabwo bigikabije cyane ibikomere, kubera umuyobozi wacu yagiye abigabanya. Ubungubu ababyeyi bafite ahantu ho kuba, abana barize kubera amafaje, ababyeyi bararwara faje ikabavuza. Ibyo rero ni ibintu byose bitatumye nyine duheranwa n'agahinda, ariko ntago nta na rimwe umuntu yifuza kubaho ari impunzi. Masa atangiye kundya cyane. Nta na rimwe umuntu yifuza kubaho ari impunzi, nta na rimwe umuntu yifuza kubaho abangamiwe, atotezwa. Ibyo ni ibintu byose rero bikwiye gucika. Niba hari umuturanyi ufite ukabona abaho wenyine, atari uko yabihisemo, atari uko yabuze urubyaro, kuko mu by'ukuri nk'uko wenda bijya bibaho na none ukabura n'urubyaro, ariko ugasanga yagize uwo mugisha wo kubyara, ariko abana bose barapfuye kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma. Noneho abana bose banapfa atakibasha noneho kuba yakongera kubyara, cyangwa se akagira igikomere. Hari abantu bagira igikomere bikanga bikananirana, ugasanga umuntu yagize igikomere noneho no kongera kumva yabyara, ugasanga bibaye ikibazo. Ahari amakesi yajyaga abaho, ugasanga nk'umuntu wamufashe ku ngufu mu gihe cya Jenoside, ugasanga umuntu wishe nka mama we cyangwa se wishe ababyeyi be cyangwa se wari ugiye kumwica, Imana ikamuroga, ugasanga yamuteye nk'inda. Ugasanga uwo mwana abyaye uko amureba nawe biramutera trauma, biramutera igikomere, biramutera kumva nyine uwo mwana atamukunze. Urumva rero bigenda bihinduka gake gake, urumva umwana si we kibazo, ikibazo kiba ari umubyeyi. Ikibazo kiba ari umubyeyi, ariko Imana ikomeze kuturinda, ikomeze kutugirira neza, ikomeze kuturinda buri kimwe cyose cyatujyana mu bihe twavuyemo. Hanyuma ikintu nabwira aba diaspora, abantu baba hanze, birashoboka ko hari abantu baba baravuye hano bataragaruka mu gihugu, simbizi ko biba, ariko birashoboka ko biba byarabayeho. Ni byiza ko uzana abana ukabatembereza, ukababwira iby'igihugu cyacu, ibyo byaciyemo, ububabare u Rwanda rwaciyemo. Icyo gihe ntabwo bari abanyarwanda bose bacaga muri uwo mubabare, muri ubwo bubabare. Hari umuntu kuri TikTok, ntabwo ndi kumwibuka neza, sinzi yarashizeho
nyine kwibuka ko kuno umuntu ashaho n'indirimbo cyangwa se avuga nk'uko nange naba ndi kuvuga ikiganiro nk'iki umuntu araza arandika ngo ngo abatutsi ngo bapfuye bonyine ngo ahe ngo muteye niba ngo umujinya nangwe muteye isesemi nayibonye ndumirwa ndavuga ko abantu ntabwo bivuze ko icyo abantu abatutsi aribo bapfuye bonyine ariko ushobora kuba warapfuye ari uko warwaye cyangwa se wahuye n'ikindi kibazo nubwo abantu baracyapfa ariko iyo ugiye kuvuga gutyo biba ari ugupfubya amateka biba ari ugupfubya igihe turimo bivuze ngo umuntu wandika iyo mesaje bivuze ngo abonye n'uburyo yongera cyangwa se iyo ntambara ikongera kuba yakongera kiti ibyo bintu byakongera bikaba icyo rero ni iki ni cyo kintu kigomba gucika mu gihugu n'abantu muri famiye ababyeyi mu gihe muri mu rugo muraza kwihangana amaso mereye nabi urumva ntabwo nari kubaho ntafashe iyi videwo yo kubabwira aha ni nkira nzazana n'abantu tuganira ariko ababyeyi muri rusange niba muri muri salo muganira n'abana ntimukajye mujye mubabwira amateka ariko ntimubabwire kwanga abantu mubabwire ibintu uko byagenze ariko mubabwire ko abantu turi abanyarwanda kuko Imana yaturemye nyine mu ishusho ryayo nubwo abantu bo bashatse kwizanira ibyabo ariko ni izina ry'Imana Imana yaduhaye umuyobozi mwiza abidukuramo ubu birarenze kuba umuntu ababarira umuntu wamwiciye abantu bose mwagiye muri amafideo menshi urumva biriya bintu impamvu byacitse ni ukubera ko byateraga abantu kongera kwibuka biriya bihe niyo mpamvu nibaza ko ariyo mpamvu bagiye badakunda gushahara amafilime cyane ugasanga umuntu ari kwerekana ngo bamukubitaga aha ngo agafuna aha akongera agakubita agafuni hano ukibaza umuntu uri kubimubwira gutyo bivuga ngo aba yakize ariko arakubabariye bitavuze ko rero hari n'uwo bababarira ugaba wasanga ibyo bintu ashobora kongera kubitekereza cyangwa se ugasanga barakubabariye ariko wowe muri wowe ntabwo wibabariye iyo utibabariye rero cyangwa se ngo umenye icyo wari wakoze ingaruka zabyo n'ibibi byabyo icyo gihe ntacyo n'ubundi uba wowe wifashije mu by'ukuri Imana rero ikomeze kutuba hafi banyarwanda banyarwandakazi abantu mwese muri kureba hano mureba Creative Show ndabinginze meze gute amaso ndabinginze mufatane mu mugongo mukomeze gushyigikirana ikindi ibingibi bijye bidutera imbaraga zo gukomeza kwishimira igihugu cyacu bijye bidutera imbaraga zo gukomeza kubona u Rwanda rwacu rwiza rw'ejo hazaza kuko aho twavuye naho turi kujya ni heza cyane kuko u Rwanda nawe natinya kuvuga ko u Rwanda uziko u Rwanda ruri mu bihugu ruri mu gihugu tumeze neza dufite isuku wagira ngo umuntu ajye areba nko kuri televiziyo nk'uko natwe buriya biriya bihugu tureba akenshi baba batwereka ahantu heza ariko natwe excuse me mu Rwanda bagiye batwereka buri gihugu cyose bakatwereka ahantu hose bakatwereka hano mu Rwanda ahantu heza gusa wajya ubona ari i Burayi ari za Amerika n'ahantu bitandukanye kubera iki igihugu cyacu kiratekanye kandi gifite umudendezo ikindi reka nkomeze gushimira ubuyobozi bw'igihugu haba ku midugudu haba ku turere haba ku tugari ni ukuri abantu bahitamo abayobozi reka dushime ko niyo hari abatannye Imana ikomeza kubaturindira iyo hari abatannye rero Imana iba abayobozi bacu bagira ngo Imana iba yarabayeretse ibereka wenda se nawe wute se niho kubonekerwa wenda kubona ko uyu muntu atazayobora igihugu neza
Kongye we reka mbabwira. Mbona prezida wacu. Mbona mu byukuri ubuzima nyine ashira ku gihugu cyacu. Mbese ntago nyine yikunda, je niko nabyita. Kuko hari nk'abayobozi murabizi cyo tubona harinze gutangaho urugero. Hari nk'abandi bayobozi b'ibindi bihugu cyakuntu abantu bari kuvuga ibintu nyine biterekeranye, tukibaza gose uyu ni umuperezida niki, bose ni umukomediye niki. Ariko usanga iteka perezida wacu iyo hagize n'uwunyeganyiza igihugu cyacu, iyo hagize n'uhohotera igihugu cyacu ushaka ukinjirira, ararakara akavuga ngo ntabwo byarabaye ariko ntibizongera. So rero dukwiye natwe kubana nawe mu kumushyigikira mu byo akorera igihugu cyacu, kuko igihugu kidafite umutekano ntabwo twaba tumeze gutya. Kidafite umutekano, kidafite ubuyobozi bwiza, aya mateka yabaye yakaba yaribagiranye. Ntabwo ndi buze kuza kuvuga ibintu byinshi kubera ko ndi kubura ukuntu ndeba, kubera ko urumva n'ukuntu ari kuzamo utuntu tw'emosiyo dukeya bikanjyamo cyane. Ariko ndabinginze mukomeze muhumurizanye nk'uko nakomeje kubibabwira. Ntihagire abatoteza abandi, ntihagire abakandamiza abandi, ntihagire abahungabanya abandi, cyane cyane muri iki gihe. Ikindi, abantu murasabwa gutaha kare. Ntabwo tuzi neza muri iki gihe abantu benshi wagira ngo nibwo bubuka ubugome, murasabwa gutaha kare abantu mutahabwije. Ikindi, mujye mugerageza nyine mugabanye ibyishimo nyine mu musanzu mwishimo, kugira ngo byibuze mukomeze kunamira abacu. Kuko hari abantu batabasha kwihangana n'umunsi wa mbere wo kwicunamo, cyangwa ukabona umuntu rwose atashye nka saa sita z'ijoro nabwo ntashaka kuva mu kabari. Come on, ntabwo ibyo bintu byerekana ko ibyo bintu uri kubijyamo kwa kare ari ugufosa. Reka ngahe n'abandi bantu tujye tugera mu gihe cyo kwibuka abacu bazize Jenoside bagahita bigira hanze y'igihugu. Ok, hari ushobora kujyayo kubera ko wenda bimwibutsa ibihe simbizi, ariko ngiye ku giti cyanjye mba numva wakabaye uhari ufatanya n'abanyarwanda kunamira abacu, ukihangana ugakomera, kuko ibyabaye ku Rwanda nawe ugomba kubizirikana igihe icyo ari cyo cyose. Mu gihe rero buri gihe cyo cyunamo cyo kwibuka abacu uhita wigendera, ntabwo uzaha agaciro ibyo bintu, ntabwo uzibuka neza, ntabwo uzajya uhora utekereza neza ko ibyo bintu byabaye. Kuko ntekereza ko bino bintu ugenda unabiha agaciro, wajya ujya no gukubita umuntu ugahita utekereza ati ibi bintu se byamviramo kwica umuntu gutya na gutya. So rero urumva n'abantu bagenda bicana kenshi hari igihe usanga nabo ntazamo utwo tuntu tw'ingengabitekerezo, ugasanga za famiye ntizishyigikiranye, ugasanga bamwe barikunda ukwabo abandi barikunda ukwabo. Ibyo rero ni byo bigenda bikururana bikazazana urwangano rurenze ahandi umuntu. Umugabo ashobora kumva famiye itakwishimira, itagukunda, akagera akavuga ati ese ubundi uyu nguyu ko batamukunda n'ibiki n'ibiki, ahanini imikora gutya bashobora no kunshyigikira. Ugasanga aratannye kubera iki? Ntabwo famiye mumwegera byose namwe ngo mumufashe, kuko hari igihe nawe umuntu aba akeneye ko mumwegera mukabana nawe. Ugasanga nk'umugore nawe abona n'ubundi famiye ntabwo zigeze zikunda umugabo, ntabwo zamushyigikiye, ukabona ntihahereye wenda asuzugura se, ntihahereye yubaha ku mugabo. Ugasanga umugabo nawe ageze aho aravuga ati ubundi si ko atananye waha, n'ubundi arabizi neza ko niyo twarekana famiye yamushyigikira n'ikindi. Ugasanga rero urwo rwango rugiye rukururana niho havuyemo ayo macakubiri. Reka rero Imana ikomeze kudufasha muri ibi bihe bitoroshye, mbareke. Ntabwo nanjye norohewe mu nsengere, narwaye amaso kenshi, ariko aya ngaya ibi ngibi byo biteye ubwoba.
ngambere mpuye nabyo imana ikomeze ibane nanjye nanjye hanyuma nkomeje gushimira abantu mwese muri kubana na buri muntu wese wagezweho ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ikindi n'abanyarwanda muri rusange bumva ko ibi bihe bitari bikwiye kuba nizera ko buri munyarwanda wese akwiye kuba atekereza ko ibintu bigiye bitagakwiye kuba byarabaye so rero reka dukomeze kubaho kandi tubeho neza hamwe n'igihugu cyacu muri rusange dukomeza gushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame murakoze cyane Imana ikomeze kubana namwe ndabakunda cyane Raha TV show mukomeze murebe ibiganiro byacu mu gihe mutari buze kumbona vuba aha ngaha muze kumenya ko ari iki kibazo cy'uburwayi nta yindi mpamvu ariko ninkira nta kabuza n'ukuri nzaboneka Imana ibahe umugisha ciao ciao